ariko atabazi. None ga reka nguhereho, papa, witwa nde wa? Nitwa Bisetsa. Yitwa Bisetsa, uvuye muri Amerika. Muri Amerika. Hameze gute? Ameze neza. Rahiri, none wakwifuza ko naje njayo? Yeah. Eh? Ninde tubyifuza? Turamusanga hariya, yo tugendeka. Karibu cyane, brother, umusaza yashitse. Karibu cyane wa, karibu cyane, karibu cyane. Ubuze muhaye ga. Yambo, yambo, yambo. Karibu cyane, karibu, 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 karibu. Ego, karibu cyane. Karibu, abanyamakuru bahageze. Abanyamakuru twahageze, nagira vuba tumujane hariya hirya atubwire amakuru. Karibu cyane, karibu. Mama dogo ari kutamuzanye. Gasekebuye. Mama dogo ari he? Ariko wase bukwega kiyoze. Umusaza twari tumwiteguye, akaba yahageze. Yahageze, yahageze. Akaba afite inda nini, yagize inda nini yarushije abahungu biwe. Papa, tugenda hariya gira tumuganirize bukeye. Ahuye n'umuhungu wiwe ariwe petit frere hano. Yese nyagisube, umwishimiye gute? Cyane, neza cyane. Rahira, kuko mubibona ndi kumwe n'abantu banini babiri bampagaze iruhande, ni nka Yesu cage, ni nka Yesu cage bari bamushize hagati y'ibisambo bibiri. None naje mwashize hagati. Barabazi, ndashaka mutwibwire nubwo babaza ko hari umuntu ugiye gukora subscribe kuri izi channel ariko atabazi. None ga reka nguhereho, papa, witwa nde wa? Nitwa Bisetsa. Yitwa Bisetsa, uvuye muri Amerika. Muri Amerika. Hameze gute? Ameze neza. Rahiri, none wakwifuza ko naje njayo? Yeah. Ninde tubyifuza? Mfite umwanya wo kujayo nje, nta kibazo, nta kibazo aho. None papa pianiste, pa mudogo, mwitwa bande? Kera gabivuze Ndiso. Witwa Ndiso? Oya, Ndiso wawe, ndi umubyeyi wawe. Uri umubyeyi wanje. Aho ku bandi bazoza bakwita gute? Ise wayide. Muri kumwe na Sowaide, mbahaye ikaze cyane. Amazina ni yayandi bazwi, sindahindura amazina. Turahindura. Ndacari Birindwa Kwizera Aimable. Papa Mbabazi, twahaye ikaze cyane. Murakoze. Mukaba muturutse muri Australia hano, nubwo utarinjira neza mu gihugu, kurabona bimeze gute? Situation imeze gute hano? Kurabona ariko icyahindutse? Ndabona hameze neza. Abantu barakeye. Habe ndi kubona hari ibintu byagiye bihinduka byinshi ntasize hano, ariko ndi kubona bimeze neza cyane. Mbere yo kuza wakoze practice kuri piano, n'uyu araza kutubwira wakoze practice kuri piano. Abantu batari bazi bano, uyu muhungu ni uwuyu, nawe ni umucuranzi. None naje ndi uwuyu, naje ndi umucuranzi, rubandi tworoshe. None bitegeke, numvise ibintu waza ucuranga cya gihe ndahumigwa, kugiye kutumara turajaye. Ariko ndatekereza ko ntaje gucuranga hano. Ntiwaje gucuranga, ariko gakera nakubonye kuri afishe. Ibindi byanzanye, ariko gucuranga ndikumva ntabwo naje gucuranga. Tuzacuranga. Bo sinzi, wenda nta sentega waze nyine nari gucuranga. Iyo tugiye turayisangayo. Ku wa gatatu tuzoba turi kumwe mu gatatu. Okay. Turakwiteguye cyane. Twitega Imana twese hamwe gusa, nta kindi. Papa, twitega iki? Watuteguriye kuri piano? Nk'uko wabivuze, twaje tuje gucuranga. Hari urubanza twaje. Ariko mumbaye mama bacu. Ariko ga nizo gucuranga nazo birimo nyine, iyo tubona piano tuzacuranga. Wowe na Pamudogo ninde muhanga gucuranga? Uzi ubona aho kurusha? Arandusha. Oya ye, hari umuntu wambwiye ngo piano ya kabiri, nategere video yawe uri gucuranga piano ya kabiri, ndahumigwa. None ngo tuzofata amasomo. Reka mpamagare ba mukecuru nabo bagira icyo badutangariza na ba sokuru kugu umunota umwe, iminota 2 gusa. Oya, mugume hano. Ko wasize abandi Banyamerika? Nabahamagaye, muze tuganire. Bose ntibazi, ni famille. Ibitangaza Mana wakoze. Baturinze intambara. Waturinze intambara zikomeye. Soko, nguhaye kazi kuri Rabagirana na kaka, Imana ibaheze umugisha cyane. Mwaje gutega umuhungu wanyu, mufite ibyishimo bingana nka gute? Twaje gutega umwana wacu. Wavuze ngo umuhungu wacu? Yego. Ni umwana wacu w'umuhungu, niwe twaje w'umugabo gutega. Kandi w'umugabo ufite abandi bana nawe. None ufite abuzukuru? Dufite n'abuzukuruza. Abo n'abuzukuruza. Yego. Iyo. Tugiye kugera ku bumyira iyo n'ubuvivi ndetse. No kutujende nubwo ndatu None ga ibyishimo warubajije ni nyinshi, furaha mu mutima. Asante cyane. Kandi ibyishimo hari igihe umuntu azabigira ukarira, kandi ukarira atari ukuvuga ngo ni ukubabara. Ahubwo ari ibyishimo. Ari ibyishimo. Cyangwa ugaseka. Cyangwa ugaseka, cyangwa ukabura n'ijambo uvuga. Abantu bakagira ngo none ntuzi kuvuga. Ukamugwa mu kantu gusa. Ukamugwa mu kantu gusa. Kubona Aimable ubu nyine ni ibyishimo, ko numva iri furaha gusa mu mutima wanjye. Nibuka ukuntu hano umunsi agenda twari ko nari ko ntekereza tuzosora tubonane igihe ki, ariko Imana ibikoze. Ibi bintu ni Imana ibikoze. Asante cyane. Kandi ndabishima Imana. Imana ihimbazwe. Kandi dushima Imana kuko uno munsi turi hano kuri iki kibuga tumwakira nk'ababyeyi n'abavandimwe bashyitse, iyi famille yose turabishimiye mwese, namwe mwahaserutse nk'abanyamakuru. Imana ibaheze umugisha. Cyane, twebwe ntituzadutinda mu ikorosi. Soko ka umuhungu wawe wari umwiteguye gute? Yo, n'ibyishimo Si ibindi. byinshi, ni ukuri bikomeye cyane. Si nawe wenyine ga, ni benshi. Ni benshi. Ni benshi abavuye muri Amerika. Na mukuru we ndamuganiriza. Ego. Atubwire nimba ari indirimbo nshasha none Umwuzukuru aherutse. wanje uriya mwana yagiye ari agahinja kabi, ariko dore Reba ukuntu ari yararuse umusore. basi. Ego, ni ukuri. Ndishimye cyane kubabona, ni ukuri n'ibyishimo byinshi, kandi ko numva mu mutima wanjye sinababwira ukuntu umerewe. Nkaba nishimye cyane. Imana ishimwe. Asante. Pamudo, none mwokwegera hano mukatubwira amakuru nk'abiri gusa. Mumeze neza? Turaho. Turabakiriye kandi Burundi. Ya, murakoze cyane. Abantu benshi bagiye bakumenya ku ndirimbo waririmbye, ibitangazamanana wakoze n'izindi nyinshi, bya bindi byose ndazizi. Oye. Ahubwo ikintu je nshaka gusaba gusa, uturirimbireho gusa umunota umwe gusa. Ariko nuba nkibyibuka. Uravyibuka, izo ndabizi, ntiwocibagirwa. Ni ikintu kiri muri famille namwe no gucuranga ntabwo cotuvamo. Oya, gucuranga ni ngaho byanyihishe ubu ngubu kabisa, byaragoranye. Tuzi ureba sokuru kuri YouTube, indirimbo aza kubita zo mu gitabo. Ahubwo naje ziriya nizo sigaye gushobora. Oya, turimbe kuri zijya zawe. Iyihe? Ni nyinshi ga. Albumu zigera muri 5. Hitamwe imwe izigufasha yawe wakoze, izigufasha cyane. Ni ibitangaza nyine. Okay, tuyatake. Ibitangaza Mana wakoze, waturinze intambara zikomeye, ubwo twa biragiye. Twayumvise. Indirimbo yawe urayibagiwe. Abanzi bari baduhagurukiye bari kutuma rimaze kuva mu mutwe. Indirimbo zawe turazikurusha, asante cyane. Hagati aho turakwakiriye, wiyumva gutegura na petit frère? Ni ibyishimo byinshi cyane z'ukuri. Umunezero wuzuye imitima yacu. Kubonana nawe cyari igihe kirekire tutari kumwe ndetse n'ababyeyi, ariko Imana kuba yongeye kandi kuduhuriza hano n'ibyishimo byinshi tutabona uko tubivuga. Tunashima Imana yamurinze aho yaciye mu birere bitandukanye, ndetse natwe ikaturinda iyo twavuye, twese tukaba duhuriye hano. By'ukuri ni ibintu byo gushimira Imana cyane. Asante cyane. Yego. Ndabashimiye cyane. Asante sana. Hanyuma turarikira abantu kuzozaga mu rubanza rwa Serugo tuzomushyigikira. Yego, baze kabisa, nirwo rwatuzanye. Karaswe ngo intano. Nirwo rwatuzanye, twaje kumushigikira kugira ngo tuzishimane n'abavandimwe bose muri ibi byishimo by'ubukwe. Ahasigaye turabararitse mwese. Ni kuwa gatandatu w'iki cyumweru turi mu itariki 29, nibwo mariage izoba. Rero abantu mwese muriyegerejwe kugira ngo tuzabane muri ibyo byishimo, kandi ubukwe ni abantu. Ni abantu. Iby'ukuri turabararitse mwese abatura Bujumbura, tuzabane muri ibyo byishimo. Murakoze cyane. Imana ibaheze umugisha. Kandi urubanza wa Kandi navyibagiwe. Urubanza. Ure twitaye kuri mwene data waje. Urubanza ururarikiramo umuntu ibintu ibi, ibintu bitatu. Bitatu. Mbikubwire, ururarikiramo umuntu kugira ngo agufashe arusengere, arukorere, ubundi kandi murubanemo. N'ayo makuru. Turacyari abana kujewe pi. N'ibyo. Urubanza ni ukururarikiramo umuntu ibintu bitatu: agufashe, agusengere, ubundi arukorere. Kivuze kurukorera, kurumva icyo mbaye mvuga? Iyo kura cyane. Ni ukurubagamo nyine na presence ikaboneka. Nico kintu urubanza uzurarikiramo undi muntu. Ukukera urubanza twarutangiye. Tayari. Tururimo. Ikindi, dufite igitaramo ku cyumweru ku mugoroba. Ni igitaramo cy'amashimwe kuko twongeye kandi guhura twese. Ni cy'abashonga. Oya, ni abantu bose. Abashonga dufite igitaramo. Rero abantu bose bariyegerejwe kuzabana natwe, ni umugisha kugira ngo twishimane twese. Asante. Dushima Imana. Murakoze cyane. Ndeka mbatumire abashonga, dufite igitaramo dimanche hariya muri kona, turabatumiye, aho muzobona uyu mwene data mwari mwamwumva yacuranga. Abantu benshi tubaramwumva neza, noneho muzoba muri kumwe live. Jewe gasi nzocuranga, nzoba mbafata gusa video aho Birindwa yaje, takindi mvuga. Noneho iwe n'umuhungu wiwe umuriro uzaka, tuzatsa umuriro muri kona, nimbaga naho hazosha situbizi, ariko muzaze mudushigikire, tuzaririmba izi ndirimbo zose mwamwumva, tugiye kuzirepeta tuzibuke neza kugira ngo tuzoziririmbe. Murakoze. Elvis. Itazira Neymar. Bagutazira Neymar. Ya. Ko nkubonye hano, waje kugira gute? Naje gutegera umuvandimwe wanje yitwa Aimable Birindwa. Birindwa ni umuvandimwe wawe? Cyane. Nabonye wamwishimiye. Cyane gose. Wumva gute kumubona, kandi yari amaze iminsi yaragusize, ubu wumva gute? Ndaryohewe cyane gose. Nari negereje kumubona cyane. Asante cyane. Tuja kuri Rabagirana TV urebe ikiganiro twakoze n'ibindi byinshi n'ibikorwa Birindwa byose uzokorera hano hamwe n'abavandimwe biwe, byose uzobibona kuri TV ya Rabagirana TV. Asante sana. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Ego.